avuga ati uyu muntu uhamagaye uyu muhanuzi uyu ni umuhanuzi wandi wa Sawuli ntabwo ari umuhanuzi wacu arambwira turambeshye ni wowe sa ni wowe Sawuli kucumbeshye mbeshye iki kandi ari wowe Sawuli none umva ko Sawuli yamubwiye ati umwami aramusubiza ati mama aramusubiza ati humura humura mbwira icyo ubonye mbwira icyo ubonye umugore nawe ati umugore aramubwira ati imana izamuka iva ikusoma neza ko kandi mbonye imana izamuka iva ikuzimu kuko abahanuzi b'imana bagereranywaga n'imana mu gihe cyabo bariho ari bazima imana ihabwa icyubahiro none uyu mupfumu abona umwuka umurimo utandukanye n'uwo muhanuzi wagiye wapfuye aravuga ati nta kindi mbona ndabona imana izamuka iviki ikuzimu ati yambaye ite Sawuli aramubaza ati arasate nawe ati umusaza uzamutse umusaza mbona ugereranywa n'imana uzamutse kandi yiteye igishura Sawuli amenya ko ari Samweli Sawuli aramenya aravuga ati imyambarire y'uwo nta wundi niwe nashakaga ni Samweli arunama yubika amaso ye aramuramye ariko nubwo yamuramije nubwo yamwubashye ariko mwumve nuko Samweli abaza Sawuli ati niki gitumye unkubaganira ukarinda kunzamura Sawuli aramusubiza ati nihebye kuko abafilisitiya bandwanya kandi Imana ikaba yarantaye itakigira icyo isubiza ari mu nzozi ari mu buhanuzi cyangwa mu nzozi nicyo cyatumye nguhamagara ngo usobanurire icyo nkwiriye gukora Samweli we umve bakundwa bene data banyumva ngo niki gitumye nkubaganira iyo ugiye gushika no kubaza umuhanuzi w'Imana wapfuye ibyawe wowe muntu muzima uhari wirengagije abakozi b'Imana bazima bahari wirengagije ko Imana nawe ubwawe yakuvugisha mu nzozi wirengagije ko nawe Imana yakuvugisha mu ijambo ryawe iyo ariyo urimu na thumimu dufite ubu ariyo jambo ry'Imana wibagiwe ibyo ngibyo ukajya kubaganira umuhanuzi w'Imana wapfuye umubaza ngo muhanuzi uravuga iki ku rushako rwanjye muhanuzi uravuga iki kuri uyu mukobwa ugiye gushaka muhanuzi uravuga iki ku myambarire y'iki gihe muhanuzi uravuga iki ku misokoreze y'imisatsi muhanuzi uravuga iki uga ubibaza Samweli wapfuye nta kindi kigiye kubaho ugiye guhabwa igihano cyo kujya aho yagiye ushobora no kugihabwa wowe n'igihe cyawe kitaragera niyo mpamvu dufite abapfu benshi bagenda basa nk'aho ari bazima ariko barapfuye kubera iki barabaza abakozi b'Imana bapfuye bababaza ibyabo kandi bo ari bazima bariho bakirengagiza kubaza Imana nzima mu ijambo ryayo bakirengagiza kubaza Imana nzima iri mu bakozi bayo bazima bakirengagiza no gutegereza Imana birango ibibabwire byibuze mu nzozi zabo bakajya kubaza ibitabo by'abahanuzi bapfuye nakaga gakomeye ni ukujya mu nzira yo kurimbuka reba icyo Samweli aje yavuze yabwiye uyu mugabo Sawuli komeza Samweli aravuga ati ubimbarije iki ubwo Uwiteka yakuretse agahinduka umwanzi wawe Uwiteka ubwe yagenje nk'uko yabivugiye muri jye Uwiteka yaguciye ku ngoma ayiha umuturanyi wawe Dawidi kuko utumviye Uwiteka kandi ntusoze uburakari bwe bukomeye ku bamareka nicyo gitumye Uwiteka ubu ngubu akugenza atyo ndetse Uwiteka azaguhana n'Abisirayeli mu Bafilisitiya azaguhana mu maboko ndetse Uwiteka azaguhana n'Abisirayeli mu Bafilisitiya yego kandi ejo wowe n'abahungu bawe muzansanga hanini cyane kandi Uwiteka
agiye guhana ingabo za Israheli mu Afrika. Witeka agiye guhana ingabo za Israheli mu Filisitiya. Kandi wowe n'abahungu bawe bombi, Yonatani na mugenzi we, murapfa muransanga hanesho. Ngicyo cyo yashakaga. Ariko yaramubwiye ati kuki nkubaganiye? Mbese iby'abazima babibaza uwapfuye. Nta kindi yakumarira. Ujya mu bapfu n'abapfumu ajyayo Imana ya mutaye. Ubaza abahanuzi bapfuye ajyayo Imana ya mutaye. Ubaza abahanuzi batakiriho ababazibye ajyayo kubera ko Imana iba yaramutaye. Ariko umuntu ugikorana n'Imana ashaka abakozi b'Imana bazima.